kumwita umugenosideri biturutse 1 ku mipanga, 2 kuri radio ngo yitwa RTLM n'ibindi ntazi babyanike kuri taburo bazakurikira baramubeshyera. Reka tutangire ku mipanga. Imipanga buri munyarwanda wese nabonye niyo bashushanya bagiye batemesha n'imipanga ishaje. Nta munyarwanda n'umwe utarigiza mbere yuko imipanga iza habaga ibyo bita imihoro. Nta munyarwanda mu Rwanda uraraga muri za nzu zimwe za kera adafite icumu. Akenshi rikaba riziritse ku nkingi iri hafi y'umuryango. Iyo mihoro yari aho ngaho niyo gutema ibiti cyangwa se yo gukoresha mu murima, ntabwo yari yo kwica abantu. Aho imihoro itagikoreshwa haje gukoreshwa n'imipanga. Imipanga rero yatumirwaga, jewe ndabizi, bariya baba Jobanaputra, yaba Benarco yari na sosiyete y'abayahudira yaje no gufata Rwandex, ndago murabizi, yubaka n'uruganda rwo gukora imipanga no gukora amasuka. Ngira ngo jenoside yaje bashaka kurutaha bataratashywe ngo Kabuga rero yatumizaga imipanga, se watumije imipanga myinshi kurusha abo bayahudi, se watumije imipanga myinshi kurusha Benarco. Biranditse ko uyu mugabo Jobanaputra w'umuhindi yatumije imipanga ya miliyoni 48 muri icyo gihe. Kabuga atumiza kuri 10 miliyoni 14 gusa. Haravugwa inkuru y'umusaza Kabuga wabaye umucuruzi. Kabuga twamenye no akaba ubu ngubu ari mu bucamanza, umusaza w'imyaka 80 akaba ari mu maboko y'ubutabera bw'igihugu cy'u Faransa, mu gihe abantu bategereje yuko hamenyekana ibye. Ubu turimo kumva nanone n'undi muntu wari umucuruzi twamenye tukiri abana witwaga Mironko. Nagira ngo rero nkuko nabyara amakuru mu gihe ikintu mwabivugaho nkawe aba bantu mugomba kuba bazi. Tubwire ibijyanye na Kabuga n'imihoro n'interahamwe bamurega ubizi wiki. Nahoze mubwira ko nagize ni ndambaza gusimana kuba niho bose. Abanyarwanda benshi bazi ko ni muri politiki bagira mu ndarwanira ubutegetsi. Ubusigaye nishimira nibura ko nshobora gusobanura amateka abana batamenye. Je namenye kuva muri 1959 kugeza ubu. Nta kindi. Abandi rero bakaza bavuga bati twebwe twarishwe bagahimba imibare. Tumaze kubivuga mu mwanya, bagahimba bakabiha n'abazungu bakavuga ko bagomba no kujya barira ngo bigana ngo bayahudi. Ariko nakataraboneka kweli ibintu bya muzehe Kabuga na muzehe Mironko nahoze numva avugira ku maradiyo, cyane cyane radio y'Amerika. Ashobora kuboneka undi muntu bazi nk'abanyabyumba, ese ndi umunyabyumba ngiye ni umunyakinyaga. Ndagira ngo duhere kuri Kabuga. Reka duhere kuri Kabuga. Cyane ko ibyo bamurega ibintu by'imihoro niba yaranayitumizaga yanyuraga mu kigo cyitwaga Steel mwigeze kuyobora. Ndabizi. Kabuga ni inshuti yanjye. Urumva? Kabuga yari actionnaire muri Steel. Twabonanaga kenshi aje gukumbaza atese ibyimo mbasemeze biti imizigo igeze he n'ibindi nk'ibyo. Nkamubahiriza kuko yari actionnaire. Ariko sinigeze mbona umuntu uvuga yitonze no guha icyubahiro buri wese Kabuga. Niwe nagiyeyo. Yaramfashe siwe gusa hari Kigali. Yaramfashe anjyana kunyereka iwabo. Njyayo iri iwabo kwasi.
tuvayo tunyura ibyumba aho yari yubatse uruganda rw'ifarini, usanga umwana we witwa Winnie aratugaburira. Urumva ko rero nagira ikintu ku mutima nahisha byaba ari bibi cyane. Kabuga kuvuga ko ngo ari umwicanyi, ababivuga Imana izabakoreraho ibitangaza kandi bibahanira. Ntabwo ibyo numva bya jenoside kuko byo ni bizi hose, wenda ashobora kuba yarakoze ibindi byaha ntazi, ariko kwica jenoside cyo bashaka kugira igikoresho cya politiki no kwambura abantu ibyabo. ibijyanye n'imipanga yanyuraga muri style, kumwita umujenosideri biturutse ku mipanga, kuri radiyo ngo yitwa RTL n'ibindi ntazi, babyandike kuri taburo bazakurikira baramubeshyera. Reka tutagire ku mipanga. Imipanga buri munyarwanda wese nabonye niyo bashushanya ngo bagiye batemesha n'imipanga ishaje. Nta munyarwanda n'umwe utarigeze mbere y'uko imipanga iza habaga ibyo bita imihoro. Nta munyarwanda mu Rwanda wararaga muri za nzu zimwe za kera adafite icumu, akenshi rikaba riziritse ku nkingi iri hafi y'umuryango. Iyo mihoro yari aho ngaho niyo gutema ibiti cyangwa se yo gukoresha mu murima, ntabwo yari yo kwica abantu. Aho imihoro itagikoreshwa haje gukoreshwa n'imipanga. Imipanga rero yatumirwaga, jewe ndabizi, bariya baba Jobana Putra, yaba Benarco yari na sosiyete y'abayahudira yaje no gufata Rwandex, ngira ngo murabizi, yubaka n'uruganda rwo gukora imipanga no gukora amasuka. Ngira ngo jenoside yaje bashaka kurutaha niba bataratashye ngo Kabuga rero yatumizaga imipanga, siyo yatumije imipanga myinshi kurusha abo bayahudi, siyo yatumije imipanga myinshi kurusha Benarco. Biranditse ko uyu mugabo Jobana Putra w'umuhindi yatumije imipanga ya miliyoni 48 muri icyo gihe. Kabuga atumiza kuri 10 miliyoni 14 gusa. Kuki batabanza gufata Jobana Putra? Iyo mipanga yazaga, reka nkubwira amezi imipanga yazagamo. Twebwe twayitwaraga tuyivanye mu Mombasa mu kwezi kwa 3 no kwezi kwa 4 kwa buri mwaka. Kubera iki? Kubera isize n'ikawa. Isize n'ikawa tangira mu kwezi kwa 5 niho abanyarwanda bagura utwenda, bagura iki, bagura utuntu two kubika twinshi, bagura amasuka, bagura iyo mipanga, bagura n'ibindi. Ibyo ngibyo byari agenda y'abo bacuruzi bose. Kuki Kabuga waguze imipanga yo gutema abantu? Kabuga nta mipanga yigeze atuma ngo bajye kwigura yo gutema abantu. Izi ngotanyi rero zafashe za bordereau za factory proforma Kabuga yagakoresha, baziha Madame de Forge, niwe wa mbere wagiye kuvuga ko bakoresheje imipanga yo gutema abatutsi. De Forge we yarapfuye. Abantu rero amateka baje bayaso, ese kuki twebwe tudasobanura ibyacu baje kubisobanuza mu bazungu? De Forge yandika ibitabo ukagira ngo ni Bibiliya yanditse. Kuri kiro cy'imipanga cyo Kabuga natagitsinda bakavuga ko gitsindiwe, bizaba ari ikinyoma cyanditswe mu nyuguti z'icyapa tutabona aho zikwira hano muri nzu. Nta mipanga Kabuga yatumiye byo kwica abatutsi. Iki nta muntu wakundanye n'abatutsi nka Kabuga mu Rwanda, ntawe babona. Rero ibyo bakangisha ngo nongo Kabuga, kuba Kabuga yarashingiye kwa Habyarimana ntacyahabonamo. Wabwiye ko abana wa Kabuga no Habyarimana bari inkotanyi, niba ari inkotanyi bari interahamwe cyangwa ninde, cyangwa ko abana babicaye. Ariko abantu sinzi icyo bamuha nk'indishyi y'akababaro kubera agahinda bamuteye no kugira ngo bahungire no asaziye hariya yaratinye kugira ngo bamwice. Urumva icyo cy'imipanga cyo rero bagishyira iruhande. Reka no tujye kuri icyo cya RTL. RTL kugira ngo ibaho byatewe n'uko twebwe amashyaka twashyize hamwe mu cyo bitaga FDC, ni ukuvuga Force Démocratique pour le Changement.
tuza no gushyiraho guverinoma mu kwezi kwa kane ngira ngo mu kwezi kwa kane 1992 urumva kuva dushyiraho iyo guverinoma birumvikana ko twari dufite imbaraga zo kurebana za ministeri zindi. Twebwe muri MDR twari dufite ministeri ya information. Rero radio yagomba gukora propaganda, bakomeje kujya bikorera propaganda niyo bakorera ku gihe cya MRND. Tuvuga ko bidashoboka. Directeur general ukubona ashaka nko resist twigizije kumuvanaho. Musaba ko wari umuyobozi mukuru directeur general wa Orenforo avaho koko. Imana yaratworoheye avaho. Avuyeho kuko yari umuntu muri MRND birumvikana. Ariko akumva n'ibyo bintu bya information yagombye kubikomeza. Nibwo yakoze propaganda ati dushyireho radio privé. Nahimana Ferdinand. Nuko byatangiye nawe ashobora kuba wenda ari abantu bamubwiye bati dushyireho radio uvuye hariya udukorere. Abantu radio bayibutse benshi. Kabuga siwe watanze amafaranga wenyine. N'abandi barimo abantu bakorana na Kagame barimo sinzi uko yitwa hari umugabo umukomeye cyane wigeze gukora mu bintu bya East African Community n'aburagiwe n'abari ndavuze barimo bactionary bari hari n'abunzi urumva radio RTLM nuko yagiyeho ntabwo radio RTLM yagiyeho kubera ko Kabuga ufite umupango wo kuzayikoresha ngo bice Abatutsi. Yatanze amafaranga kimwe n'abandi. Abagiye batanga amafaranga nyira mu Inkotanyi zirabafite. Ntabwo Kabuga yigeze atanga itangazo iyo radio iriho na genocide itangiye ngo mwice Abatutsi. Baramurega iki? Ni iki bamurega? Ngo Kabuga ngo yabaye ngo president. Iyo bya radio niba yarabigiyemo n'abandi babigiyemo. Ngira ngo harimo n'Abatutsi ahari bagenzuye ngo bakurikirana iby'amoko. Iyo rero ngo Kabuga ngo araregwa ngo RTLM ngo iki ngo araregwa iby'amasuka ngo araregwa ibyo amasuka ngo araregwa ngo imipanga. Ariko abantu barabo saka Kabuga nyene nagira ngo Imana izarambura ibiganza byayo bimuramburireho bo kumufunga kubera ko niba mufunga zaba mufungiye ubusa cyangwa se ko adafite abantu bazi kumuburanira. N'ubundi kuba yaragiye agakora iya myaka yose si ukuvuga ko yari yemeye icyaha. Ngira ngo yatinyaga ko wenda bashobora no kumwica. Ariko icyo bahigira Kabuga ntabwo ari by'imipanga n'urwitwazo uko badeforge babyanditse. Badeforge se abazungu nibwo nibandi. Nicyo nagiye kubabaza. Badeforge baturusha kumenya u Rwanda rwacu. Nicyo nagiye kubabaza nyine umaze guhanagura ibyaha byose wamurega none Kabuga sinari wenyine kimwe n'ubitwaneretse ejo bundi ngubu nawe wari n'ikimuga bari mu buroko. Ni iki bazira? Byaneretse byo simbizi. Icyo nzi cyo ngo neretse namukoreye témoignage kuko nzi ko ari umuntu intellectuel. Sinzi ko ashobora kujya mu byo kugambana ngo acishe abantu. Buri bafite icyo bamuhoye. Kabuga icyo zira nibi. Situ Kabuga yarakize muri uko gukira kwe icyo zira cyane ntabwo yigeze atanga na 50 centimes zo gufasha Inkotanyi kandi Inkotanyi zamwakaga amafaranga. Tagenda afungiye. Uyu mirongo bajeho icyo bamuhoraniye baramuhora ari amaparisera afite mu mugi. Uzigora afite n'ikibuga cy'umupira. Ibi byose nabibinye kugeza n'igihe Uganda rwo hamwe urupande rwo barabufunze. Mwabyumvise. None baramujya bakamumenasa bakagiye bagashaka kubita abana be. Ibi ni ibintu bitangaje. Ntashaka kuhagurisha ni propriete ye. Nimuvuge niba hari byo mu byubaka arabyubaka we aratanga ayo mafaranga kandi bibibye. Abana kuvuga ngo mwaratsinze ngo nahave kumbaraga. Aba bantu bariko baje kweri muzo y'abantu barasinye singiye kuvuga ibyanjye. Urumva? Abantu byo bazira ni ibyaha imitungo yabo. Kabuga rero biteye agahinda kubera ko Kabuga yantekereje uko yatangiye. Ari umwana wabyirutse mu bantu b'abakene ariko agira ubwenge bwo gucuruza utuntu tubiriti inzembe ibikwasi utundi tuntu mbese turinganiye. Yabwiye ko yacuruzaga imbere yiduka niba ari ry'umuhindi cyangwa ari ry'umwara gusingibuka.
yanyeretse n'akantu yatangiriyeho k'akamodoka ubundi ati no icyo cyarashaje ariko yagiye kukinyereka ati dore ibyo nakoreraga mbere urumva agenda gutyo ambwira ati iyi imvura yagwaga narazingazingaga igunira ngajya kunga mu bangwa atangira atyo kugeza igihe aburiye ibyayi kugeza igihe atangire kumenya import export kugeza inamajwe se byose utumizo ati byose ati njyamara ko maze kubikora mu mutwe wanjye urumva kavuga rero ibyo azira ntabwo ngo arabatutsi yishe ntabwo ariga iby'inkotanyi ngira ngo mugomba ariko bakaje ko baraziki babujije no gutura muri Leta Zunze Ubumwe kubera icyaze baraziri irabafashije nabo baraziribye twavuze tuvuga ibyo rwigara yaziraga ibye kavuga ati niba atakidukunda ashobora gukoresha amafaranga ye wenda bakazadufatira mesure zindi Kagame na Kabarebe we n'abandi bameze nkawe ndagira ngo nongere misubiremo bamenye ko igihugu atari cyabo bari bakwiye kwegura igihugu bakagiha urubyiruko abana b'imyaka 25 kugeza kuri za 40 bashobora gutegeka kiriya gihugu Kagame yatangiye kugitegeka afite imyaka 37 Kizito yaramubujije umuntu urumva nacishe makirero n'umujyi guhagarara mu bana mu kanaka naramwishe ngo nishe senda shunga ngo yari yarenze umurongo utukura n'abandi nk'abo tuvuga bo yishe kuyishi ishyano ryose abantu babishe muri Kongo akavuga ngo ni trash ngo raporo zabo ni trash ni mbese by'ibipapuro ngo bagomba kujugunya mu mucafu igituma Kagame bivuga azabimpakanya nuko ari umugambanyi w'igihugu cye reka bivuge mu Gifaransa mu Cyongereza arakizi wazabitraduise si imishinzo nuvuga traître umugambanyi kabuhariwe ibyo akorana n'abazungu n'ukuntu bakinesheje Kongo si ibyo gukiza u Rwanda n'umugambanyi w'abanyarwanda n'igihugu cy'u Rwanda ntabwo yacuye impunzi yaje ashaka gukira kandi yarakize muri kibazo 10 ngo yakize ngo nkamire bari ngo ku ntege sinamenye ko yitwa umugabo nubwo tutarava kuri Mironko na Kabuga Mironko n'umuhutu n'umututsi n'umunyarwanda ibyo mvugaye mu binjyana ibyo byose bari byo mukurikiranye bya identité Mironko ndamuzi n'umuhutu bavuga ko yanakotije muri FPR ese bakotije muri FPR bose niko ubu bamerewe neza amajambere ntabwo uzi ko ubu atuye muri iki gihugu cy'Ububiligi nta naboneka uzi ibintu yari afite n'indege ngerayinkije nyigendamo kenshi urumva amajambere ni umuntu wamperekeje anjyana kwa data maze gushyingirwa inshuti yanjye yafashije inkotanyi ari ushinzwe kugura inkweto nyirango ba Mironko nyirango baratanze wenda bagize ibyo batanga kugira ngo ariko niyo mpamvu yanagarutse ugize ubu barumurega ariko ubu ngo bamutangiye we yarakotije hari na basisi ntarano mu Buholandi se hari wamurujije se gukunda inkotanyi no kuba wenda yavugira nabo batutsi kaje kuba kwa wamurujije se yari afashe na apartment Kagame agomba kugira ara Mirondre icyo tamukoreye niki ni n'umwegurika twese ko atari umwega w'umwakagara kaje kuba n'umwega pe rwose abo bantu bose n'abana babo bashobora guhari gukanagira mu Rwanda ibi bintu ariko birakomeye icyo nyine nari ngiye kubaza nk'abo ubuvuze bakaje guhakwa ba Mironko ba Majyambere bo cyakora ntabwo barajyanwa nko mu nkiko zo hanze aha kugira ngo tujye nibura bazice tujye kumva ibyo bavuga abo Majyambere bakaje guhakwa ba Tiliberi Rujugiro bavuga ntabwo barajya mu manza ngo twumve bari imbere y'urukiko ibyo bavuga ariko icyo nagira ngo mbaze ni nk'uyu Kabuga ari ni igihugu cy'Ubufaransa kirimo kumugaragura Mironko ni igihugu cy'u Rwanda kirimo kumugaragura none se wenda ari mu Rwanda
kuki ibihugu byo hanze byo mu Burayi byo muri Amerika ibyahe kuki byirengagiza ibyo mwebwe mwabonye munavuga ukuri mwabonye munavuga kuki babyirengagiza bakarenga bakacira imanza aba bantu aba Kabuga aba baneretse n'abari abandi bose bafungiye Arusha barimo muvuga yuko umuntu yakwandika mu nyuguti nini ko bababeshyera ariko ibyo bwena sinjya bivuga ngo musesengure Kagame we ashaka kwica kugira ngo akire azamwica we ashaka kwica kugira ngo akomeze ategeke azamwica basi ndashobora yarabishe nabo bandi ndashaka kuvuga amazina yose yarabarimbuye sindashonga hamwe n'umugabo wakoraga muri ambasade yitwa nde wari conseiller Musare ntabwo yahakana ko na sindashonga aribo banditse programme politique y'inkotanyi nta n'ubwo yigeze bamubwira ambasaderi sindashonga we yaramwishe aranabyigamba yabanje guhakana ngo yishe ngo n'abantu ngo babavunjaye ngo yagiye ngo aturuna amafaranga yabeshye muteze none rero uti kuki abo ngabo bandi bo bakurikiranye ba Kabuga ibihugu byo hanze yari Kabuga cyatumye yavuze ko ari ugushaka iby'imari ye kandi barayibonye sinzi niba barashoboye gukomeza gukodesha amazu yabo inzu ziri yari yubatse ari hafi y'ikibuga cy'indege ahitwa Remera barayishenye urumva nta nubwo bavuga ati tuzamwendamuriza ngo yishe abatutsi none rero igituma ahubwo abazungu batagira icyo bavuga niki n'ubugira ngo umuntu bazanye ashoboye kwica abirabura bene wabo akomeze abice bo biyorere ibyo bafite muri Kongo nta bindi uyu Macron yaravuze ngo nabo ngo bagomba kugira uruhare ngo kuri base du Congo uzi ko Kongo iriya ku bazungu ni paradiso ariko basanze iyo paradiso abirabura batagomba kwibamo babafata nk'inyamaswa mu kubica igihe bashakiye bagatwara zahabu yabo bagatwara diyama yabo bagatwara biriya ngo bya koruta byabo bagatwara iranium yabo igihe bashakiye n'ibindi nk'ibyo Kongo iracyafite ubukungu wamenye umuperezida witwa Kabila ibyo yakoze yagiye asinyana n'abo bazungu amakontra y'imyaka 100 ibyo bita kontra amfithéotique imyaka 99 imyaka 100 hafi kuzacukura icyo gihe wagira ngo urashaka kujya kubabwira ko iyo samba ari y'abanyekongo umunyekongo azajya bamurasanga barasinya amaswa iyo buriya cyaragurishijwe abo Kagame rero nabo barashaka gufata Kivu Nord na Kivu Sud ariko Kagame ntabwo yagurishije u Rwanda Kagame ntabwo yagurishije u Rwanda mama we ubizute iyo agira cyangwa ngo ntanzi ikibuga cya Bugesera nta muntu abajije guverinoma ntibyemeye ntaki byose nibo bitanga akagira ngo isambu ya se akagira ngo umurage iwabo bamusigiye kwa Rwakagara cyangwa ariko biratangaje ibona Kagame akora nkaho igihugu ari iki biteye agahinda urica igihe ushakiye ukica ushaka ukica ibibondo abagore bagakandagirwa mu biziba by'inda bakandagirwa n'abantu bitwa abadaso bagapfira mu mihanda ukajya gusenya amazu ngo aho bita ngo ari banyahise nabimenya abantu bakarira bakajya kurara mu bisambu nk'inyamaswa mu gihugu cyabo kuva kuri Repubulika ya mbere nta bintu byigeze bikorwa nka biriya urumva ntabwo byigeze bikorwa ntabwo no ku gihe cy'abatutsi abo ngabo bene wabo barabahekaga yego naho abazungu baziye babigisha kujya babakubita umunani wategetswe ngo bakubita ikiboko ariko nta butegetsi bubi bwigeze bubaho ku ngoma z'abatutsi kugeza ubu bumeze nk'ubwa Kagame rwose ntabwo wabona noneho rero abantu bakicara ngo bajye bakandagira abana b'abakobwa bafite imyaka 17 mu kiziba cy'inda ugakandagira ngo hari ibyo avuze ngo batumvikanye kujya gufata amasamu nk'ayo ngayo ya Mirongo bakoreye ari abana bakabimuhira ntabwo babyibye cy'umwongo Kabuga mu bwenge bwe yarambwiraga ati manzi imizigo yanjye iri mu Mbasa nkamenya iri Dar es Salaam nkamenya iri muri Anthrope Kigali ni ibyo ati nanjye ndabyikorera aseka kandi yoroheje ntazi gutantanyika nk'uko tubikora twe urumva none umuntu yaraje ati jewe rwose
Akagara mbese wagira ngo ni nka kabari mu by'ukuri, kwica, gufata iby'abandi, kwica, kuguma ku butegetsi. Wese ngo abahutu ngo baje bikoreye inkangara ngo ariko arasetsa cyane ngo baramwemerera ngo azategeke kugeza muri 34 koko nta soni. Wari umaze iki madamu? Nyera ngiye kubaza nti ibyo iyo uvuze uti kwica imyaka 26 iranarenze kuko batangiye kwica mu mwaka w'1991 ibaye batsemba zabyumba kugeza mu Ruhengeri. ibaye myinshi none rero ngo bigenda bite? nimwe nabaza ngewe hari ibintu bigomba gukorwa. Kagame yakwibwiriza akavaho akareka abanyarwanda muri abo ngabo bato bagashaka u Rwanda rwabo rushya. ibyo sara birashunga byashoboka bidashoboka azavaho ku ngufu. Byose ni iki? Ariko muratangaje umuntu yavuga ngo azabaho kugeza muri 34 wenda gize nzaba nkiriho da. Yaravuze ngo twagira mu ngwa mwihorera ngo imyaka ngo mugeze ku buce ishobora kumara n'imyaka 100. Urumva se yewe nta butegetsi mu Rwanda cy'Rwanda n'icyubahiro cy'abanyarwanda. Urumva we yibwira ko igihugu ari gisambu yasi cyangwa umurage yarazwe n'abakagara. We niko byibwira nyama, cyangwa se akaba yumva ko yashurijeho ingoma ya cyami, akaba ari nayo mpamvu yavuze kwakira mubyara w'Ikigeri ngo ajye no kumushyingura, ajya kwihisha inyuma y'amasengesho y'abaprotestant abeshya. Kigeri ubundi yari nka chef de l'État, yagombaga guhabwa ibyubahiro bimukwiye. Uwo yaragize Imana umurambo ukaza no mu Rwanda, aho yananiwe kumuzana ari muzima. Aje bana guhashyingurwa yanga kumukoraho, we ariko bapfumu bamubwiye. None rero ngo buriya mu myaka 26 ngo niyindi ngo twongereho kubyatangiye mu mwaka w'1990 ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa 10. Yego bica abantu kugeza ubu. None bizagenda bite? Bizagenda bite se ngiye mu bibaza. Jiwe nagiye kwiyamamaza ngira ngo aveho anyiba amajwi. Urumva ubu dufite uriya mudamu uriyo nawe yashatse kwiyamamaza yaranafunzwe. N'ubwo baravuga bakavuga ko bazamurasa mu kanwa aracyahari. Urumva twebwe turashaka gukoresha amahoro, we ntabishaka. Ubwo yumva abanyamerika bariya bibana nawe bakimushyigikiye, simvuga abanyamerika bose kuko afite class y'abantu bamushyigikiye, sinzi amazina yabo, hari na za association zabo bayahudi akorana nabo bamushyigikiye. Bose ibyo bashaka suko bamukunda cyane, nuko bazi ko ari umwicanyi kabuhariwe kabombo ushobora kujya muri Kongo akabicira igihe ashakiye. None ubu bagasaba buriya azi ko wenda banamukunda. No, ikintu bamukundira si ikindi nuko azi kuorganiza ubwicanyi, akamenya no kuorganiza ubujura bw'imitungo y'igihugu nka Kongo. Kugira ngo bazaveho niba atavanweho nuko yakwemerera abato bagashaka uburyo bafata igihugu cyabo ngo bategure imyaka bazabaho, bazabuhererekane binyuze muri demokarasi, azavaho ku ngufu. Wenda mbere yuko tuva kuri iyi ngingo ya ndasubira gato nyuma kuri Kabuga ni umusaza wari umaze kugira imyaka 80 na ntabwo ari 87 banditse 84 basanga atari yo yabasobanura kuri 87. Ibintu byo mu Rwanda uko tubyumva byose barabifashe. Ubu niki gishaka gutuma kuri wowe, simvuga ko uri mu nda yabo, mu nda y'ingoma yabo, mugani wa Kayumba Rugema, kuri wowe urabona ari iki kitumye kuri iyo myaka afite ntari mu gihugu ngo arabarwanya, nta mbaraga afite, nta gisirikare afite ngo arabarwanya? Kuri wowe niki kirimo gutuma bashaka yuko anajya no mu buroko kuri iyo myaka afite? Kugira ngo bamye ko jenoside yakozwe n'abahutu, harimo n'umuhutu w'ikirangirire witwa Kabuga waguze imipanga. None urabona ko bizagenda bite? Niko bazigwa mu mateka ariko bamubishyira. Ibyo uzanga hani bari abagabo bazamuhangara bivuye mu kigo rwose. Hanyuma bereka undi muntu uzi Kabuga umushinja ko ibyo bamurega ari byo, ntabwo bazabona ninde. Ubu bazamuzane duhangana, niyo uravuga ntabwo ushobora kumutsinda. Kiwe mvuga ibyo nabonye, ibyo nabayemo.
Twatumye mubwira ko nagiye niwe wakabuga ngiye wakabuga zahantu nabwirwa nagiye nabwiye ko nariyeyo nabwira nagaburiwe n'umwana we Kabuga ntacyo namucagaho avuze ati Faustin nigeze muha na 50 centime anabusa cyo yampaye n'urukundo nanjye mu rwanjye ararengana mu magambo make kandi ubu impamvu arengana nose nyine dusubiremo tuzajya dushimangira genocide y'amayeri kugira ngo abazungu badukunde ko twatakaje abacu b'abatutsi gusa koko umwicanyi kabuhari wari hariya yigamba ngo abarenze umurongo utukura bose azabamara kugeza ku muntu wamufashije no kugera ku butegetsi nk'abo basengashoboka n'umuperezida akamufunga amufungiye ubusa bashatse gukora politiki mu gihugu cye ntabwo usubiza ko yafunze Bizimungu imyaka 5 kugira ngo Bizimungu avemo nuko hari abantu bashyigikiye Kagame bamwe bahoze bategeka Etats-Unis tuvuye Clinton nibo bamufunguje ntabwo ari ku bwende bwa Kagame bashebuje baramubwiye baturiye amufungura ndagira imana zarafunguwe ariko rikiraho ngira ngo yarangije imyaka we yaragomba kurangiza arayirangiza ibintu bya Kagame ni ukubyigaho Kagame agomba gushyira mu mutwe ko u Rwanda atari urwasi rwose bivuge nicyo yafashe arurubye mu nyanja y'amaraso ye iyo nyanja ariwe wayiremye ndakagira umuntu yakoresha Habyarimana afite ayo makosa sinshaka kuyavugira hano yakoze nkora mvuga ko ikudeta y'urunguru na gatatu itari ngombwa wanabivuze ka icyo gihe rero mandangije ibyaha Habyarimana ariko Habyarimana ntiyigeze mu bwonko bwe atekereza ko yafata imbunda cyangwa icyuma cyangwa se icumu ngo icumu tutsi jamais uriye niwe wabihingira bizana kandi abatutsi bapfuye ntabwo yarabitayeho reka nongere mvugire ijambo umudamu wa Rwigara uza amagambo yavuze azabe amagambo azamenywa n'urubyiruko mu mateka yaravuze ati abantu twari dutegereje saba haje interahamwe zo mu rundi rwego cyangwa se z'ubundi bwoko warabyumvise ibyo none interahamwe zakoze iki ntabwo uzi icyo zakoze se zo nizo Kagame bavuga ko zisha abantu ariko n'umuntu bica umugabo yaravuze ati nabona izo si umugabo bishe gusa ni mureke tuzakoresha nkete twerekane ibyobo by'inkotanyi byari biri imbere y'uko indege ya Habyarimana iraswa tugende ku misozi tubaza abantu uko byagenze